Ukabihemberwa utiriwe biba ngombwa ko uri kuboneka ako kanya kuri iyo platform. Noneho ubundi buryo bwo kwinjiza amafaranga ukoresha platform cyangwa se ukoresha social media yindi, ni uburyo iba yarashyizeho bwo kuguhereza gift, ko hari nk'umuntu uriya video akakureba akagukunda ari hanze cyangwa se muri kumwe mu gihugu, akifuza kuzajya kugutera inkunga. Birumvikana, birashoboka, akareba video yawe, waba warashyizeho uburyo wenda bwo kugira ngo akubone cyangwa se akagushaka, akakwandikira, akakubaza uburyo mwabonana, akakubwira ati: "Njye nifuza kugusupportinga, nifuza kuguha inkunga." Akakubwira ati: "Nakubona nte?" Ati: "Mpereza konti yawe ngushyirireho amafaranga se, cyangwa se nagufasha nk'ubu buryo, nakubera umujyanama." Akaguha akantu kakakwinjiraho, kakinjira ku mufuka wawe biciye muri ubwo buryo bw'uburyo yakumenyeye kuri iyo platform runaka.